Intandaro zibi ngo ni nyuma yaho bari barasabwe gutanga ibiganiro mu bigo by'amashuri aho ikiganiro kimwe bagombaga kuzajya bishyurwa amafaranga 300,000 y'u Rwanda none burumwe ngakaba arimo kwishyuza amafaranga asaga 224,000 ngariko imyaka ikaba yirenza ari ibiri batari babona aya mafaranga bemerewe. Nitwa Habineza Jean Claude naba ntuye mu ntara y'Amajyaruguru mu karere ka Rulindo. Twahamagawe n'umuyobozi ushinzwe Youth Frontiers mu karere ka Rulindo Bayigamba Philibert, ko arabandura tuganiriza atubwira ko ibiganiro tugiye gutanga ibiganiro bya Mise Prof mu mashuri ano yisumbuye, hanyuma rero akavuga ko ikiganiro kimwe byari ibiganiro kimwe cyagomba guhagarara amafaranga 300,000 ubwo kuri buri kigo natangagaho ibiganiro bibiri byabaga bihagaze 600,000. Hari n'abagiye bajya gutanga ibiganiro mu bigo birenze 5,600 gute kongera atanga ibiganiro mu bigo 4. Ubwo ibyo biganiro rero byagombaga gutwara amafaranga 224,000 na mugenzi wanjye wundi twari turi kumwe bita Ntakirutimana Faustin 224,000 byari 148,000. Hanyuma nyuma twagiye tujya mu nama rero I Rulindo tukabaza uburyo tugomba kwishyurwa ayo mafaranga, tukabibaza uwari uhagarariye Philibert akatubwira yuko arimo kutwishyuriza muri Mise Prof. Mise Prof rero tuza gutegereza akatubwira ngo Mise Prof ngo ibirimo rimwe na rimwe najyaga mfata umwanya nkanamuhamagara kuri telefone, namuhamagara akambwira ngo ngo ibyo bari barabitekerezaho. N'igihe twaga tugiye mu nama I Rulindo nk'abakorera bushake bahagarariye imirenge tugiye kureba uburyo nyine twarushaho gukora kandi tukabyaza umusaruro amaboko yacu nk'atwe imbaraga z'igihugu, biba ngombwa yuko nyuma yaho asa nk'unyikiza mu nama zimwe yabaga yatumiye ibyo ntisinzi tumirwemo akamezi. Birangira rero bisa nkaho numva nyine cyitse intege kuba nshobora kubaza umuyobozi mugenzi wanjye akaba adashobora kugira gute kumpa ubusobanuro cyangwa kimwe ngambwire nyine ihumure yuko nzishyurwa ubu imyaka yari igiye kuba 2. Yego tutari kugwa amafaranga tuvugana ubu tugeze muri 2020 mu kwezi kwa gatanu kandi ingingo y'imari irangira mu kwezi kwa gatatu ubwo ntiwamenya nyine kurumeza. Ejo bundi nibwo namuhamagaye ngira ngo wenda abe yama wenda nk'umwanzuro kuri ayo mafaranga n'ubwo tuzayishyurwa, ahubwo mugende kumubaza anyuka inabi bwa mbere nabaje kumuhamagara anyuka inabi. Ku murongo wa telefone twavuganye na Philibert Bayingana uhagarariye urubyiruko rw'abakorerabushake muri aka karere ka Rulindo, nawe ntahakana ko atakoresheje urubyiruko rw'abakorerabushake. Reka ntabwo ari by'ibyo bintu, ni umuhungu umwe yari umuvolontere yari umukoordinateri wo mu murenge wa Ntarama, aza kugaragaza imyitwarire mibi biza ngombwa yuko baza no kumukuraho. Yewe icyo gihe hariho n'inzego z'umurenge turi kumwe dukoranye n'inama bona abo bana b'urubyiruko atari kuberera imbuto nk'uko babivugaga, tuza gufata umwanzuro rero yuko dushyiraho undi. Ibyo biganiro batanze barabitanze, yewe babitanze mu gihugu hose cy'akarere ka Rulindo gusa, byari ubufatanye na Mise Prof. Ubwo rero haza gukorwa amaraporo ashyikirizwa Mise Prof, ategereje rero ko bazishyura urwo rubyiruko. Nta muntu bavuga ngo bambuye, ni ukwenda habayeho gutinda ko uturere twose twatindaga ngo gutanga amaripoti uko babivugaga kugira ngo ni kwishyura, ariko dutegereje ko Mise Prof izishyura abo bana batanze ibiganiro nk'uko bivugwa. Mu kuba abamuhamagara bamwishyuza ahita abuka inabi harimo ndetse ngo no kubatuka. Yagize ati uwo muhungu rero aherutse kumpamagara antonganya ntuka cyane ambwira ngo narabambuye, ngerageza kumusobanurira ahubwo asigaye wakwambuye sinange watanze gahunda y'ibiganiro ni Mise Prof yaduhaye gahunda yo gutanga ibiganiro, tegereza bazatwishyure nawe uzabona amafaranga yawe. Uwakumva ko ahari amafaranga ari igihe ugomba ngo kwishyure aratongana cyane, nta bindi by'ibyo muhungu ibyo ngibyo yarampamagaye arantunganya abanza kunuka kuri telefone navuga nti nimba ari n'ikibazo ufite cyo muri iyi minsi ya korona ihangane rwose ni ibi nibirangira bazatwishyura nta bindi genda tukagira.
ubwo twakoraga inkuru twagerageje kuvugana n'umuyobozi w'akarere ka Rulindo bwana Kayiranga Emmanuel atubwira ko iki kibazo ari bwo bwa mbere cyumvise ariko agiye kugikurikirana ikibazo cy'imyitwarire y'abamwe mu bayobozi usanga batuka abo bareberera mu gihe bakagombye kubayobozi neza dore ko gahunda leta y'u Rwanda ari nkore neza bandebereho usanga bikiri ikibazo cy'ingutu kuko bamwe mu bayobozi badahwema gutuka abaturage bakagombye kuba bareberera umunsi ku wundi hakwibazwa igihe imico nk'iyi yazacikira mu bayobozi bikakuyobera BTN TV mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Pape.